bakunze b'ikiganiro banesheje mwese ndabasuhuje ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya muri kumwe n'umukozi w'Imana Reverend Pasteur Eric Yves Rudasingwa asanzwe aremesha kino kiganiro Imana ishimwe ndagira ngo uyu munsi dusangire ijambo rivuga ngo iyo ntambara si yawe haleluya rero ndashaka dusome ijambo Imana riri muri kumvayo 14 ku murongo wa 13 turamanuka ijambo ritubwira ngo iyo ntambara si yawe muvandimwe haleluya intambara sinzi ibikura camo sinzi ibihe byawe ariko Uwiteka kuzana ijambo yantumye ngo ndakubwire ngo iyo ntambara si yawe uyimuhereze akurwanire ni ukuvuga intambara zawe cyangwa se ibibazo cyangwa se situation urimo byose ibikuranije byose bihereze Imana Imana urayihereza imbaraga ikagurehereza n'iyiheza ikagurehereza wayihereza ibibazo byawe cyangwa ibisubizo kuko Imana yacu n'urukundo turasoma ijambo ry'Imana avuga ngo umurongo wa 14:3 kuvayo haravuga ngo Mose yishura abantu ati ntacyo mutinya mwihagarire gusa murabe agakiza Uhoraho agira ngo abarwanire yabazanire kuko Abanyegiputa mubonye uyu munsi mutazokongera kubakunda Abanyegiputa bari nibo bari batoteze bacoteje ubwoko bw'Imana Abisirayeli haleluya bari abaslave cyangwa se abaslave bacakara muri Egiputa bisigura ngo Abanyegiputa ari symbole y'ibibazo ya calvaire ya frustration y'Abisirayeli Imana ishimwe rero Imana irabwira ngo baceceke igihe cyose Imana muvandimwe gucamo hari ijambo Imana ikuzanira uyu munsi Imana ikuzanira kuvuga ngo ucecekere kugira ngo ikurwanyize intambara si ya muvandimwe ibyo ucamo uyu munsi gusa gira eshanje haleluya ibyakuzanije iherereze Imana Imana ifite ibisubizo byose kuko Yesu yaravuze ngo abarushe n'abaremerewe nimuze iwanje ndabaruhura reka Imana ikuruhure Yesu wenyine niwe yatanze iryo tangazo ku isi nta muperezida n'umwe yabikora nta mwami n'umwe yabikora nta muntu akomeye ahambaye gute iyo ntaga iryo tangazo yuko ngo ngwino iwanje ndakuruhure nkururire umutima ibibazo bifite haleluya iyo Matayo 18:38 ikubwira ngo muze mwese abarushe n'abaremerewe iwanje ndabaruhura haleluya rero Imana ikuzanira ijambo kugira ngo intambara si yawe fata ibibazo byawe muvandimwe bihereze Imana Imana yaje ikurwanirire Imana ishimwe ku murongo wa 14 uhoraho ntibagira wabarwanirire namwe mwindumire umva modo Imana ikubwiye umunsi igihe cyose Imana itanga modo ihera ikakubwira ceceka ubuze kubwira ceceka Yesaya 33 umurongo wa 16 asubira ngo ni mu gutekana kwanyu ni mu gutuza kwanyu muzokirizwa muvandimwe ni watuza haleluya wagira tranquille muri uko biri kose ukagira gutuza hanyuma tansuniza muri wowe ukizera Imana ukiringira Imana Imana iraje ikurwanize ikugirire neza muvandimwe haleluya reka ndangirize kuri iri jambo riri muri Zaburi haleluya ritwereka ko Imana isi ibyacu byose urabizi nk'uko umuntu azi ko Imana ariwe yakuremye kandi Imana nimba yarakuremye nuko n'ibyawe n'ibyo ukenera byose ibirema nk'uko umuntu akora urabizi abadage barakora amamodoka abayafana bakora amamodoka bagakora icyo bita pièce de rechange rero nawe muvandimwe Imana yakuremye n'ibyo uzokenera byose na pièce de rechange zawe izokenera urwaye ikabwira gukiza ubwiza ibibazo bitandukanye ikabwira gukiza kandi ibyo byose Imana yabireze kuva igihe yabimenye bishyize muri plan yayo kuva igihe yakurema yagushyira muri iyi si yawe yagushyira ku nda mama wawe yari kuza haleluya ukiri umusoro mu mama wawe yari kuza ni kumana bwiza yari kuya mu mbere yari gutora cyane akiri umusoro mu nda mama wiwe akiri mu nda mama wiwe barira mu fasona kuko imana yacu ngo niyo iturema niyo idufasona niyo idukora niyo idukomeza niko dusoma muri Yeremiya 33:3 wa kabiri muvandimwe rero nabwira kuzanira ijambo intambara zawe zose uzihereze Imana haleluya Imana iguhereze cyane ndabakunda cyane shalom.